uyu nguyu watawe asigaranye intimba cyakabiri kibaho nyuma y'ubwihebe ku muntu watawe ni intimba ushobora kunezerwa ukunda ukimureba hariya kandi atagukunda Egomba ikaze rero mwe mwese mukomeje kubona na Kwizera Yesu TV nizere ko mukomeje kugira ibihe byiza aho muri mu bice bigiye bitandukanye cyane by'isi zere ko mukomeje gufashwa n'ibiganiro bitandukanye twagiye tuganira n'abashumba uko twagiye tuyibazanira nimba utubonye bwa mbere ndagusaba kugira ngo ukore subscribe kugira ngo uzajye ukomeza ubana natwe mu biganiro byacu tuzakomeza kugenda tubagezaho kandi mukabisangiza nabandi nkuko rero muri kwibona kuri kamera zacu twongeye kugira amahirwe twongeye kugirirwa umugisha wo kubana na Evangelist Gihozo Josiane tugiye kuganira nawe twamaze kubona yuko ikiganiro twagiranye ku buhamya bwe benshi mwakibonye kandi cyabanejeje tugiye kongera tuganire kandi turizera neza yuko biri buze kuba ari ibintu byiza reka ntangire muhikaze umeze gute turashimira imana urakomeye cyane ndamahoro masa yego hanyuma reka gatoya mbanze nkubaze ubundi ivuga butumwa risanzwe rikorewe navuga ngo ni offline mu rusengero nivuga butumwa rikorewe kuri social media waribonye gute ko byombi wabikoze ivuga butumwa rikorewe mu rusengero mba numva ndi open cyane kuko ndi mu rusengero kamemo mba numva nirekuye mu buryo bw'umwuka mba numva ari sawa mba numva bindyoheye cyane kuko mba numva ndi gukontrolwa n'umwuka kamemo mba numva ndi mu buryo bw'umwuka nshobora kwirekura ngakora icyo numva ngasirimba ngasimbuka urumva umuntu abayirekuye ariko ivuga butumwa ribera hano kuri TV naryo ni ryiza icyambere ritanga umusaruro kure cyane ariko risaba kurikora nyine witonze utavuga wirekuye ku bintu byose ushobora kuvugira mu rusengero ikindi ritumumenya uko uhagaze uko wavuze uko witwaye biragaruka ukabibona yabo wabonye ufite defo akakubwira ibi ngibi bifite defo hano wakoze ibi n'ibi gihoze ibyo tubwira wapi ya bitumumenya abana ariko mu rusengero uravuga kusukigenderwa utabyumvishe nafite uburenganzira bwo kuvuga ngo naga ibintu byumvishe neza ariko hano arabisobanura akabikubaza akabivuga kuri commentaire ya ikindi rino difitemo n'ishuti nyinshi cyane zitandukanye za kuri na hafi yes yes urumva rero yuko byanze bikunze bigenda bigira umusaruro yurebye wenda reaction y'abantu hari abagiye babibona ari ubwa mbere ndabakakira Yesu Kristo mwami n'umukiza wabo bakabikubwira ubona umusaruro byatanze cyangwa se mu musaruro none bihagaze gute byo njyewe kubera ivuga butumwa nkora ku giti cyanjye ni rigarurira abantu kuri Kristo niyo ntego abantu bahindukire abantu bave mu byaha kandi bagaruke kuri Kristo icya kabiri ni rihumuriza abantu ko hejuru y'ibikugarije hari imbaraga z'Imana umusaruro nabonye mu rusengero ni mukeya ukurikijeho nabonye kuri YouTube ku ma social media nabonye umusaruro mwinshi aho umuntu arirekura akakubwira ati nari ndaya ndimo ndakora ibi n'ibi n'ibi mbaho ubuzima bwo kwinjiza abaga kugira ngo abana barye akakubwira ubuhamya bwa kukubwira ya ahangaha na ahantu mbega ubona ibintu byinshi cyane rero mbona rifite umusaruro kuri Kristo mwinshi rwose kuri social media ni mwinshi kuruta nanone abo mu rusengero kuko burya bajya mu rusengero ni bake mu rusengero urya ajyamo umuntu ya ni navuga nabyo ni umuhamagaro kuko ari umuntu ukunda Imana ariko adashaka kujya guterana mu rusengero rero ariko umuntu uri hano kuri social media nawe yaba atabishaka ashaka kubyumva yumva ashaka kumva nk'ayo makuru akaza gufatirwamo urumva harimo umusaruro mwinshi w'abantu bashaka kugarukira Kristo yes reka rero duterure mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi aho turi buze kuganira cyane kuri divorce ni icyo kiganiro turi buze kuganiraho ubona yuko zigenda zifata intera nini cyane yaba mu mibare itangwa noneho n'abadatandukanye umwe yicundi bikazana ingaruka zitandukanye ariko mbereho gatoya tuganira inyuma ya mikro wambwiye yuko divorce utayemera
Kututemera. Mana Israheli ndagira ngo ni excuse ku bantu bose nago ari ukutayemera ngo ntayibemeza mwe guko umuntu wese afite uko yahamagawe. Kandi buri urugo ni ishuri rikomeye rirangiranye naryo yapfuye umuntu wese afite uko aryiga. Urugero ushobora nko kujyana umwana mu ishuri. We wifuza ko atera imbere. Kana bimwingingira nukura akakunanira. Akabyanga pe ko yarakiri mutoya akarinda kuri ishuri yararyanze. Bibaho. Rero divorce impamvu na yemera nuko idakomoka ku mana. Njye numva ari imyuka mibi ni satani wateye imiryango kuko umuntu wavuganye n'undi ko bakundanye bagiye kubana nyuma satani akazanamo gatanya nta wundi utandukanya abantu uretse abadayimoni ni satani. Rero impamvu na yemera nuko ari umwe kuva kuri satani kuko Imana yo ibayeho ishaka kugira ngo twubake twunge ubumwe. Njye nawe uko byagenda kose duhuze iyi nuko Imana imeze ikiduhuza ubu uretse no kuri no kuvuga ngo nukubana mu muryango n'ubu njye nawe duhuye Imana ibishaka ko njye nawe hari icyo twubaka njye nawe turi babiri iyi duhuje ibifite umugambi rero satani niwe uza gusenya wa mugambi Imana ifite hagati y'abantu babiri rero satani niwe wazanye divorce niyo mpamvu ntayemera ntago uyemera ariko hari igihe umuntu n'undi barabanye ndetse banasezerana kubana karamata ariko mu gihe runaka bikanga bikagaragara ko bidakunze wenda kwihangana bikanga bakabaho kuyo ariyo navuga ngo nicyo cyemezo finale bari buze gufata muri iki gihe byagenze gutya mu muryango aho kugira ngo habe gutemana no kwicana divorce yakabaye rero divorce niba rero njye wiyonzi yonzi nuko niba yabaye ntago nemerewe gushaka undi ubwo ndihangana nge ndenza rinde nsaza narongowe niba wemeye ko tuyikora mugabo ukaba wafashe umwanzuro divorce numva ubwo nibona mwakazicana muratandukana ariko ntago wemere kongera kurongora undi Paul yaravuze ngo agenda bugisho baziko na Yesu niko yabivuze ubwo urihanganira kutazongera kurongora cyangwa kurongorwa ni ukuvuga ngo akenshi arabavuga yuko ubundi divorce ari ugutsindwa ku mutima ni ukuvuga cyangwa se no kuvuga hananiwe kwihangana kwabuze hagati y'umuntu n'undi niho byanze wari uvuzeho gato ko kugutandukana no gusiga nanone tuganira watubwiye yuko hari igihe umugabo cyangwa umugore ata umwe mu bo bashakanye ariko bitandukanye no gutandukana ibi byo bitandukanira hehe kucyo bitandukanye ubundi gutandukana ndagira ngo bisobanura abantu batabizi kuguta cyangwa gutabwa no gutandukana ni ibintu bibiri bitandukanye kandi bikorerwa mu muryango bikanakirwa bitandukanye ntago biba kimwe umuntu mushobora kubana mwarabanje gukundana kuko na muntu bana n'undi kugato abantu bose babana babanje gukundana mwagera mu rugo mukabana ibyo mutemeranwa aho nyine nkuko wenda n'umuntu urwana kaboko ke rwose ni pa kubita intebe aragukubita umuhora aragukubita ibiki byose uwo muntu niba wiyemeje gutandukana nawe wowe mugore ukumvirana niwe kubera inkoni n'icyo ukavuga ndatandukanye nawe urahagurutse uramutaye uragiye umusize mu rugo uramutaye uragiye gutandukana nawe ikigutandukanije nawe kiri mu bintu gito navuga ngo sinago ndi buvuge ngo uyu muntu mu aragutaye ahubwo afashe decision ari mu rugo iyo kubera ikintu mubanye muratandukanye avuze ko bitashoboka kubera izo ngoma aragiye noneho kuguta ni kwa kundi umuntu muba mubana uracyamukunda wenda nta nagukubise cyangwa niyo nzara nta yakwicishije hagahaguruka akagenda kingira ngo abantu benshi barahari benshi bari muri kanki yanjye n'ubu nge nago yankubise nago yigeze nyicisha inzara nago yambwiye nabirahagurutse aragenda uwo yarantaye ntago twatandukanye kuko agiye nyimukunda agiye nta kindi kibazo twari dufitanye rero nibaza ko gutabwa ni igihe cyose umuntu agutaye mu nzu mu buzima mu rugo aho mwashakaniye akagenda ariko akagenda wowe utabishaka ntago wowe ubishaka ntago mugize mugendera ku rwego wumva nawe umuzinutswe ahubwo agiye akigukunda icyo kitwa gutabwa rero ndagira ngo mucyumve neza ni nacyo gikomeretse umutima w'umuntu kikawugora kongera kumva umuntu watawe ashaka ni gake kuko muri wowe wasigaranye ikintu cy'igikorogoshwa cy'urukundo
utazi icyo wazize wakabaye warahaye umuntu ariko ntiyagihaye agaciro ubayeho rero ntago uramenya kwa ntaguranga kuko ni wa mwanzi ahubwo we yarakwanze ugwa rero muri koma icyambere ku muntu watawe ikintu cyambere kimubaho nubwihebe kumva wihebye uvuze utari wenda ntaye koko mfite intenge kumva ngiye naratawe marigiye ngira ngo hari nshobora kuba nafite igitsina nk'icyabandi bagore ngavuga ati buriya mfite ikibazo kamemu nkaje numva mfite ikibazo kuko sinibaza ukuntu kuko nabantu barambwira ati umugore ukiri mutoya Yesu we uyu mugore koko azizi iki ntange kikanshobera kandi ngabona mu rugo ibyo nagombaga gukora naragerageje niko nabyumvaga ku mbaraga zanjye bivuga ngo rero habayeho gukomereka k'umutima gukomereka k'urukundo udafite umuntu uri buse gusobanurira ngo umubwire uti twicare tuganire uramemukiye basi usize ugize uyu muntu yaratawe aranakomeretse hanyuma rero gutana ku rugo ni handi umuntu akunanije na ukamunaniza ugafata decision kavuga njyewe nawe ntago bishobotse ko nge nawe tubana caha nange ncaha bombi babyemeranijwe ari babiri baratanye ntaga mutaya ahubwo baratanye aho rero umuntu abera amaze no kwiyakira kuko umuntu ajya gufata disiyo yo kuvuga ngo njye nawe turananiranwe jiribe nuko azi neza ko yamaze kunanirwa k'umutima ni nabyo bita kunanirwa k'umutima arananiwe ararushye hari ibyo ananiwe kwihanganira ari mugore arabifashe mu mwanzuro ari umugabo arabifashe mu mwanzuro aba bantu baratanye bonyine bo bifashe mu mwanzuro umuntu aragenda aryame ahari bugere hari wenda nko ku gitanda cy'ambere buryame hari tuvuga tawe ndamuruhutse ari kuyu nguyu watawe asigaranye intimba cyakabiri kibaho nyuma y'ubwihebe ku muntu watawe ni intimba ushobora kunezerwa ukunda ukimureba hariya kandi atagukunda ubundi ngiye kugutabwa byita ko ni ugukomerekera mu rukundo gukunda umuntu ariko nakwereka urukundo njye niko mbyita uvuze gutyo mita numva ngize ikibazo wenda dushobora no gusangira nawo n'undi muntu wese udukurikiye muri aka kanya mu by'ukuri muri ya myaka irindwi umugabo yaragiye tugaruse kagatewa ku buhamya ntago mwahuraga guhamagara na se byari bimeze gute ya myaka irindwi yose yashize mutarigeze muhura na rimwe ese muhuye waruvuze ku gikomere n'intimba wumva gumeze gute mu myaka irindwi njye naramuhamagaye n'injye wabanje deja kinanta naramuhamagaye ako kanya telefone itiba kompozi nyuma y'amezi ndamuhamagara kw'inzara yarushagaho gukara kwa kundi umuntu yabuze namba kwihagararaho uyu munsi ejo kwihagararaho icyumweru kigashira utoraguza ibyo kurya ugira gute kuko bari hari ikintu kivuna ni ukurera naramuhamagaraga na telefone akambwira ati nyibagirwa nk'uko wibagiye ibere rya mama wawe simubeshyera ndongeye ndakomeretse kamemu sinamuhamagara kuko mwanze hari n'igihe nize kumuhamagara ngo aze turyame ni bwa mbere nari mbikoze nabaho twanakunda ari nana namwibwirira ngiye ngo turyame ariko noneho numva muri njyewe ndamukeneye ndamugani rwose waje arambwira ati nyibagirwa nk'uko wibagiye ibere rya mama simubeshyera ni ukuri ndongeye ndakomeretse kamemu mu rukundo sinzi niba uri kubyumva utise ntago mwahuye gihe kimwe twarahuye ndimo nambukiranya ku kinamba numva nange kubwiriza nari mvuye kubwiriza ku kinamba kuri adeperi mu bagore ndimo nambuka umuhanda njya gutega ya gikondo hano munsi y'ikiraro mba ndamubonye aciyeho n'imodoka ari mu modoka irimo imiziki ya indi dunda ambonye asubira inyuma arambwira ati biteze ni byiza ubwo njye icya mbere yahise mubwira namarira icya urumva nyine kuko ubwo njye nibaza ndacyakunda ari njye kunze nibazaga kubwo mubonye ari mu ngira iri muwe mitandira rero n'abana barashonje mvuze byose urumva nitwaburaye nitwabwiriwe nubwo se niwamaye n'ibihumbi icumi ati nta n'igihumbi mfite nubwo se wamaye na bitanu ati ariko ntayo mfite nari kubwo wamaye na bibiri basi nkabagurira nkajya nkatura nk'uri gucuruza dodo ariko kubera ko nyine bitari bimurimo aransubiza ngo ntayo yatsa n'imodoka aragenda ntiyamana rifuti uko ni ukuri urumva nari ngikomeretse rero gutabwa ni ugukomereka k'urukundo ni urukundo rwakomeretse umutima
uba wakomeretse kuko umuntu agutaye utabyiteguye, agutaye mutabivuganye, agutaye mutabisezeranye, agutaye mwarakundanye, agutaye wowe ukimushaka, agutaye rimwe na rimwe nagutunguye, agutaye rimwe na rimwe nta kazi ugira, agutaye nta kazi, agutaye uburara, agutaye abana nta kintu kimwe bafite, nta aragutaye aragutunguye akujabuye mu rukundo akujabuye no mu buzima busanzwe yego reka turebe noneho rimwe na rimwe reaction z'abantu bagukikije kuko hari abantu benshi umuntu agwa mu kibazo hanyuma agasigarana ibikomere by'abamukikije reka turebe ku itorero turebe ndee n'abaturanyi ubundi mu byukuri imibandire yawe n'abari bumvise iyo nkuru y'abaturanyi cyangwa mu itorero byabaye gute ubwo buzima bwawe nabo bwari bumeze gute mbega ikibazo ubundi teka iyo umuntu ari mu byago nibwo amenya abantu buriya wowe uri kwibwira ko ufite abantu kuko ibiryo bihari ukeye ufite inzu ufite imodoka batwara mu marifuti ukaba amafaranga ukaba ibyo kurya ukibwira ko ufite abantu nagutangariza amakuru ngo uri kwibeshya iteka ryose uko ndi kubwiriza abantu bakuva ni sawa ukumva murankunze mwe sindi bwibeshye ko mfite abantu ubundi abantu babona mu byako ubona ishusho y'abantu njyewe jiribe nabonye abantu seriye nabonye abantu ndumirwa abishuti nibo bambere batangiye kumbwira ko ndi kigoryi kicucu nduri yakubaka mwamona bishoboye musazi ubwonko nakigenda ye cyaragize gukira byara gusa ntikizi nibyo gikora kitesha umugabo mutwe nibarumva dutongana kubeshya ni kubi abari kunyumva n'antu twatuye ni igikondo barabizi uwaba yarumvise nge nawe dutongana abyandike muri comment avuga ati giyewe narabiyumviraga ntitwigeze dutongana n'umunsi warimo ariko umunsi bahise babona ko ndi igicucu ngo n'ikigoryi ndi umusazi mbese ari nge wananiye umugabo abantu nuko nababonye nimvuga abantu sinshatse kuba barama ibyiciro ngo abaturanyi ngo abasenga tu futus niko tica yajyaga avuga bose nuko bavugaga nta muntu nigeze mbona nyegera ngambira ati giye ukomera wahuye nibibazo n'ukuri kw'Imana cere ku mukecuru witwa Teresa wacu ku rusengero nigeze kunsura ntabwo maze iminsi ninzara hanza nini shyushya arambira ati komera ariko abandi bantu nta muntu wambwiraga ko ibyo ndimo ari ukuri bambonaga nk'umusazi abantu batangiye kumvugisha babonye nangiye kuzanzamuka kurya biryo byaje nangiye gukingira agatenge ndodesha kariba yankamenya gushyira agapesu nibwo bavuze ati wawe wambaye neza gihe w'amakuru mugabo yaraje bimeze ariko mu byago mu ntambara yawe mu gicuku cyanyuma uretse Imana yonyine nta wundi muntu wabona apfa kukubwira neza yego reka mite ngaruka kuri iki ngiki kenshi cyane abantu benshi bibabaho n'abadukurikiye bafite uko babizi abantu benshi bajya mu rusengero ariho bashaka gukirira ibikomere ariho bumva yuko bagiye kugira umutima wabo ukaruhuka yaba biva mu ijambo ariko noneho hahandi n'ubundi biba bigiye kuba bene data aho umuntu aba agiye kubona umuryango ariko kenshi usanga abantu bafite ibikomere byo mu rusengero ari benshi urumuvuga butumwa ubundi kubera iki abantu benshi bafite ibikomere byo mu rusengero byo birabagoye hari wabona n'umuryango w'urusengero ntirirwa anajyamo akenshi ubundi kubera iki aho abantu bakagombye kuruhukira ariho bakomerekera kurusha biri no muri bimwe byatumye mvuga ngo nge ntago nzigera nshinga urusengero hari abantu bajya abandi bakavuga ngo wenda Burya Gihozo ngo impamvu ngo arimo ivuga butumwa ryanga azashinga urusengero abe pasiteri murambeshyera ntago ngiye nabishobora buri gihe sinzi kubeshya sinzi n'uburyarya impamvu y'abantu badakirira mu rusengero aho bakagombye gukirira ntekereza ko biterwa n'abayobozi n'imiyoborere nge niko nabyita kuko bundi urusengero ni mu rugo hanyuma abayobozi bacu nge mbita nk'ababyeyi mu nkurikire mu rusengero mpita nko mu rugo mu muryango abayobozi abapastori abashumba ababishopu ababitorewe mbagira nk'ababyeyi iyo ugize ababyeyi babi ukura nabi iyo ugize ababyeyi babi Mana ya Isiraheli nawe nkomojeho nta n'ubonutse ni ukurukura nabi rero iyo ubaye mu muryango ukavuka usanga umubyeyi wawe ari umwicanyi ari umugome ari igicuyi ukurana guhekenya amenyo kuko nibo wasanze
uwo muryango nushwa kuwishimiramo ubundi warujemo uvukiyemo araho kwishimira arahantu uzaba ukanahezererwa ukayigira byinshi ariko nimbuha kuri ugasanga ababyeyi nyine ntandero ntampuwe niba ntampuwe uzakura nabi impamvu rero abantu badakira nje windavuga ko ari kubera societe kubera usengero hitwa nko mu rugo ko niho umuntu aza yiruka ngavuga ati mu rugo byari binzengereje iwanje ariko ngera imbere y'Imana ya hate yahagera kuko Imana nuri buhita uyibona performance mu mwihishurirwa kuko twese nitugira ihishurirwa ahubwo Imana mbere kwibona ubona abantu rero abusanzemo ibyo bakugaburiye ibyo bituma usoko ururiwe yaruriwe yavuga ati sinshaka no kugarukamo panu naje mbagugira bako nibo bamvuga panu nakubitanye n'ibyago nibo bakankomeje ariko nibo bambire ubu niba hari abantu bamvuga uzumva n'ubu zabikorere ubugenzuzi nabo dusengana gisinye ninya kubivuga nabo dusengana abo bakanyomoye bako ati gihozo komera komera yo komera mama turi kumwe nawe ariko benshi nibo yo cyangwa wakosheje ahanga gihozo turashaka kubihindura ukabitwara gutya durahuri kubitwara gutya siko narabona n'umunambira ati tuguhugure basi mu kwigisha ujyunyuraha kandi dusenga rose niba ari bakuze niba nkurikira se mbona byicwa ni nubuyobozi buyoboye iryo torero n'urwo rusengero nibyo bituma abantu bakomereka bakumva niba kwinjira mu idini ko ngiriya nyiti idini nanubwo ngiti torero itorero iyobowe na Kristo umuyobozi dufite mu itorero ndakubwiza ukuri très bien nuwo kwizerwa niwe wenyine ugukomeza ubundi tutagize Yesu nga dufate mu bitugu hano wazinjira mu rusengero bamwe nanjye mba nararucitsemo ngiye gihozo ngiye ubundi mvuga ibyanjye sinjye mvuga iby'abandi mba nararucitsemo sinzoge no kurugaruramo kurugarukamo n'umunsi wa rimwe urusengero Jesus nari kurureka ariko kuko nyiri torero ni ujye ungarura akambwira ati hoya ongera usubire guterana kwera birakwiriye ongera uterane n'abandi umenye ahisi igeze ongera umenye ibi n'ibi ya nibyo ya nibyo rero bituma abantu benshi bakomereka ngiyewe mbibara ko ni miyoborere kubura umubyeyi w'impuhwe kubura umubyeyi kugirira imbabazi kwinjira mu rusengero ngo umuntu amenye nk'umunye afite abana batandatu ariko ubu simbi fata kimwe kuko si bameze kimwe n'impano zabo n'imihamagaro n'imeze kimwe nawe rero wambwiye ko ufite abana ntibakubagana kimwe ntibanganya kwitonda hari uwo wabwira hari umunsi igira urusfunguzo rw'icyumba ariko rero nashobora kuruha kandi atari uko mwanze kumbwira ndagukunda I love you so much ariko wowe ndaza gusanga ibintu byose wabigize sinzi iki yafasha amaraputopu yafasha ibiki byose mu cyumba yabijagaraje intebe zanjye inkweto zanjye zose ari kuzigera kuko niko ateye ariko hari uwo nsigira nkumva ndamwizeye ubundi twakabaye bakabaye abayobozi mu itorero bakatubera ababyeyi hanyuma bakamenya buri mwana uko ameze uko ahagurutse nk'ubu hari isengero zimwe udashobora kurererwamo umuhamagaro ngo zizagucutse zikubwire ziti gihozo bravo bravo ndivuga amano ndi bukomeretse bravo bravo aho sawa hari yagi uhagarara gutya ku gatuti gyutega gutya igitambaro gyozo iyo mvugo yihorere gyozo wita ubona rimwe na rimwe ibyo tuvugira hano ku macano kenshi na kenshi ni yandero yo mu rugo kuko iyo mu rusengero ntayo twabonye yego hanyuma kuvuga muri iki kiganiro cyo gutandukana ndetse no gutabwa tukirengagiza ko muri iyi minsi unkundire nkubaze kuri iyi nkuru iri kuvugwa cyane yiri hagati ya papa Charlene ndetse na mama Charlene uranyemerera nkawe nk'umuntu wabaye muri iki gihe wakumva neza umubabaro wa mama Charlene uno munsi utari kumwe n'umutware wakumva uno munsi umubabaro w'abana icyo batakaje icyo batakaza kuri uyu muryango uri muri social media natwe turi kuvugira kuri social media version yawe cyangwa icyo uganire na mama Charlene cyangwa se uganire nabo bombi wababwira muri iyi minsi muri ibi bihe uko bimeze kuri ubu ngubu niki ubundi njyewe my god njyewe nago nje ngira umuco kuvuga ku bantu kuko nanjye naravuzwe munyumve neza abantu munkurikiye ndabizi ifite n'abashuti banjye benshi bankurikiye bagiye banyandikira message muri WhatsApp bakambwira bati se mugenzi wawe urabyumva ute urabivuga iki se bike mukambaza njyewe nka gusubiza ati ni kuriya mbibona niko mbasubiza kuko niko kuri
impamvu singira impano yo kuvuga ku muntu shuti yanjye buzima bw'umuntu burimo ibanga ryinshi cyaka urugo ni ikintu utabwira undi muntu rugo rwawe ntago we warumbwira ngo mbyumve nanjye urugo rwanjye buriya ntago naruvuga ngo ndurangize siri tumvuga ngo nabirirwa bamwihaye ngo yavuze byinshi ahubwo yavuze biki mu rwabera byinshi nge mbona yaravuze biki mu rwabera byinshi cyane rero kuri bo nta kintu ufite cyo kuvuga murambabarira ntago mfite byinshi byo kuvuga kuri mama Charlene cyangwa papa Charlene kuko umuntu ni mugari muri we kandi uyu murimo wa data wa twese ufite icyo uvuze no kwitonda muri wo ikintu kimwe navuga nuko navuga ngo mama Charlene wariza abana ndi bwibande ku bana nge myaka ingana nk'iriya buri uvuga amagambo menshi nuko atazi ikintu kurera bivuna wowe uvuga byinshi ntagura byara ngo umwana umwirerane wumva uko bivuna niba ari ikintu kibi kibaho nabonye mu buzima nukwirerana umwana isari hariya watarapfuye ngo umushyingure nongere mbivuge ba madamu n'abandi bagabo benshi nabonye mufite amagambo menshi yo kuvuga umuntu wese afite uko aremye muramutuka ngavuga byinshi ariko namwe mwabivuze ariko ikintu ushaka kuvuga igikomere kibaho kibabaza kitavurwa n'undi muntu uwari we wese nukurera abana wenyine isariho afite amaboko abiri afite amaguru abiri akora ukamara umwaka umwe ufite imicuko ukamara imyaka ibiri bwana rubutamba mboga butazi kwikura kuri po ukamara imyaka itanu shuti zanjye ukamara imyaka irindwi nta kazi ugira ubwo ni ugupampira ukamara imyaka umunani umuntu amaze imyaka icumi arera abana nurangiza uvuge ngo umugore ni umusazi ngo umugore ni umunyamagambo ngo ese ubundi utagira amagambo ninde ninde mu by'ukuri buriya nagira ngo abantu boroshye ibintu nta kintu ufite cyo kurenza kuri aya magambo nzi mvune yo kurera hari igihe wenda umuntu ari bwandike muri comment akahita ambwira ngo nawe utarareze shuti yanjye tuza narababwiye ngo mujye mwicecekera ibintu nimukabibare nk'ababirimo mujye mwinumira umuntu ni wuze ubuzima mama Charlene uyu munsi wa none kurera abana ni wenda nta muryango wenda nta se wabo shuti mwagiye mugereranya ibintu nta nyina wabo nta wumufashije umugabaje ejo avuze ibyo yishakiye nyine uko abyumva ntago mbizi ibyo bakoranye mufasha akantu kamwe mukuririyeho niba ari nako yaponyotsweho mukagize karekare mwirengagije imvune yo guheka abana ku mutwe wenyine shuti imana izamugororera ibyo yakoze nta yandi magambo mfite yo kuvuga njye nta kindi icyo navuga nakomere igiti cyose gifite imbuto bagitera amabuye wagize ubutwari wowe byanze bikunze nk'uko uri kubivuga uri kuvuga ibyo wabayemo umwaka umwe urira abana uri wenyine ariko igihe cyarageze umutima wawe navuga ngo ururuka urawukingura wongera kwakira umutware kuri ubu ngubu ushingiye kuri experience yawe nicyo byakumariye nuko ubaye uyu munsi niki wasangize mama Charlene nk'umubyeyi wabaye muri ibyo ngibyo wowe mama Charlene ni mama Charlene na Gihozo ni Gihozo urakavuze mita nibuka makandi kantu ntari nagusubiza nsubiza abandi bantu nabonye banditse muri comment ngo uzaza n'umugabo wawe mbabari ununge kamera mbasubize umuntu muzima uzi ubuhamya bwanjye umugabo ukuntu yanaye akagaruka nigiriye umugisha aragarutse ndamwakiriye uti muzane kuri kamera ariko mwebwe nimugira nimpuhe nizanira umugabo kuri kamera ubu murumva aribyo byo kunyubakira nta mugabo wanjye muzabona kuri kamera nta n'umwana wanjye ni ikinyamakuru cyose kibyumve wumva akeneye amakuru yo kubona umugabo wanjye no kubona umwana wanjye ntawe muzabona umugabo wanjye si umuvugabutumwa
ni umugabo wa Gihozo. Gihozo niwe muvuga butumwa. Murebe Gihozo hanyuma umugabo mu mwihorere. Mushakira iki ku mugabo? Umuntu wakugubundurwa uruba rurukundo umuntu umuntu agatunyuka kanika commentary muzaza n'umugabo wawe. Ubwo se ni mungiriye? Wazaze nawe ngo abisobanure. Ariko Yesu Kristo w'i Nazareti. Iyo utanakijijwe ntugira n'impuwe. Ntugira n'indangagaciro y'imbabazi. Ngo uvuga utahubwo mfatiye Gihozo runini uwo mugabo we nibagumane. Ayo uzuko nababonye. Cyokora nize abantu kuri kuri YouTube narabize burya narababonye. Rero nta mugabo wanje nzazana n'umunsi wa rimwe. Na ubwe ntazaza. Mana akiri sheri wanje. Tukiri kumwe. Shushu mbabarira nuzajye mwitangaza makuru ndakwinginze mbabarira ndekeramo ko na mugabo wanjye ashaka kwaza muri kamera nta n'umwana wanjye nzazana muri kamera nuko biteye Imana ibaho umugisha hanga usubiye warumbajije inama ya mbere namugira niyo gutuza no gusenga ibindi ngo nababarire nkuko nababariye nababwiye ngo ntago turerwa kimwe hari igihe umuntu abura uburere mu rugo mu muryango mu rugo kwa papa na mama akaburira n'uburere mu rusengero abakamwomoye bakabari bo bamukomeretsa uyu muntu abayo kugikoboye ntago rero ubumfatanye n'umutima w'umuntu nanone wakuza ari imbere ya nyina azigitsure n'imbabazi ari imbere y'umupfakazi wipfishirije akemera kwihangana akabaho ngo nige kumbabazi ze ngaruke no kumbabazi z'Imana ngiyewe gutanga imbabazi bida nibindimo kuko niko wenda ndemye arundi rero utaremye utyo ataruko ari mubi ahubwo niko aremye kuko twese nago turya bimwe hari gihe umuntu akunda ifiriti ndagakunda ibijabitse bitetse mu birayi mu mazi hari gihe umuntu akunda ibijumbu ndagakundiye isosi niba watabishoboye simbizi nako ntago mbizi kuko nago muciro banze nge namakuru mfite kandi nta nubwo njye nkenera kuyamenya kuko ibintu by'urugo nibanga ry'umutima buriya we twe tushobora kuba tuzi ngo yanze kumubabarira kuko yamutaye yamukubise ariko hari n'ibindi azi byihoreje buriya niwe uzukuri azi n'impamvu gere numva abantu bamworohera kubwa ibikomere yifitiye akoroherwa mu mutima niba mworohere banze umenye ubuhamya bw'umuntu niba ushaka kumenya umuntu umenye uko yabayeho umenye uko yakuze umenye uko yashatse umenye n'uyu uri kumusaba imbabazi aho bahuriye nibwo uza kumenya izo mbabazi amuhazikura Kristo abaho umugisha Shuti bakunzi bacu mutwemerere mbere yuko turi buze kugera ku musozo turaza kumva inama mu buryo rusange cyane cyane abari mu ngo bisa nkaho bitameze neza bigoranye cyane bigoye umutima tuza kugira inama baha ariko kandi noneho turaza no gusenga Imana kubera yuko ibindi bintu byose umuntu yavuga njyewe na mama Gihozo cyangwa se n'undi wese ibindi yavuga biba bifite urwego biriho bitakomora umutima ariko Imana y'amahoro yonyine ibifite uburyo yakemura icyo kibazo turayivuza ku rero kuza gusenga ariko mbere yuko turi buze gusenga reka abanze agire inama runaka agira inkomezi runaka ahereza umuntu wese dukurikiye muri aka kanya ariko ari guca mu bintu bimukomereye ari guca mu bintu bitumye abantu babona icyo bavuga kandi bikamugaruka bimukomeretsa hanyuma turi buze gusoza dusenga Imana inama ya mbere nagira abantu mu bari guca mu bikomeye nababwira ngo guca mu bikomeye biri mu bitwongerera imbaraga mu gikombe cyitwa baka y'umuna hanyuze cy'umwijima ahakura izindi mbaraga ntekereza ko ibikomeye byose umuntu ari gucamo biri muri bimwe bizatuma wubakwamo izindi mbaraga kandi ntago umuntu akora ikintu kuko abantu benshi bakivuze ngo gikore ahubwo akora ikintu kuko yagitekerejeho izi nama rero navuga ngo nibakomere bihangane udafite gutanga imbabazi no kuzihabwa Imana izimushoboze kuko narabivuze gutanga imbabazi muri bimwe bitanga amahoro mu mutima bigatanga gutuza kumva umeze neza ukavuga wumva uri open ye umugabo wanjye naramubabariye mubabarira no mu rusengero n'ukuri iwacu karugira ndamubabarira mu iteraniro rusange ndamubabarira mu rugo ndamubabarira mu nzira ndamubabarira kandi umva ndi open niyo mpamvu mvuga numva ndi open ndamahoro kuko ni ibintu byabaye kumugaragaro ndamahoro ndaramubabariye niyo yasubira inyuma uyu munsi sinitaye kuri ibyo nabwo namubabarira kuko numva bimpa amahoro njye iyo ntarababarira nyikoreye umuzigo
nukuri sintuza sintuza sinakwigisha sinasenga sinaririmba sinanahamagara Imana nanjye ubwenyuma numva mboshye ariko iyo ndekuye imbabazi yarimo n'abantu babarira bataranazinsaba umuntu akihandagaza akakuvuga ikintu kakuvuga kagusebya Yesu wamaze uti Gihozo bite ati Gihozo ati n'umunozi ati n'umubeshye ati n'umugira gutya ayururu akakubwira ibintu nka 500 wabimenya ukamubabarira tarazi gusaba bitanga kubohoka mu mutima kuko igihugu cyacu bwacyo iyo kiza kuba kidafite gutanga imbabazi uyu munsi nago twa tugeze hano ariko abayo kubabarirana niyo mpamvu ubona abantu duhura numbaze ngo uruwa hehe uvuga kwande ubwo kugawe nubuhe nuko twababariranye twinjira muri kwasteri sugomba kubanza kureba ngo umuntu ngo havuye ninde nuko twababare kubabarira icyo nabonye cyonyine ugaba ari umuntu atarazi gusaba kibohora umutima nabigisha rero kubabwira ngo Imana yo mwijuru ko nayo ni impano Imana yo mwijuru bahi gutanga imbabazi hanyuma bababohoke icya kabiri no gusenga no kwegera Imana ndetse no kuyizera murakoze cyane Yesu Kristo abaho umugisha ndanezerewe mu mutima kandi nejejwe n'abantu bose bari kunkurikira birashoboka ko navuga ibintu wowe utumva wemere kwandika comment kwambwira uti hariya ndaza kuzisoma hariya wavuze gutya hariya ya wabihengetse hariya wakabije kuko ndi umuntu ntago ndi marayika nshaka kuvuga ibintu wowe utumva ariko uko nabyumvishe nuko ngo nabivuze Imana y'amahuri dushoboze reka dusenge mana mu izina rya Yesu turagushimiye kukomeye turagushimiye kuri hejuru ya byose turagushimiye ko nawuhanye nawe tugufite nago twifuza undi murengezi komeza imitima yakomeretse komeza imitima ibabaye komeza imitima iri kurira komeza imitima iri gutukwa komeza imitima iri gushungerwa iri guterwa amabuye akakanya iri kuvugirizwa induru mana uyikomeze mu izina rya Yesu Kristo abo bongi yo banyuze mu gikombe kitwa baka bahinduranwa amasoko imvura y'imigishika kinyagira kandi abo ngo bagenda bagwiza imbaraga navuga ngo bagwiriza imbaraga bakomereza amaboko mu gihe nk'iki mana ndasenze cyane ku bantu bafite ingozi iri kunyeganyega ku bya divorce niwe mana itanga ubwenge niwe mana itanga gushoboza umuntu kandi waravuze ngo icyo wafatanyije n'akagira umuntu gitandukanya wowe niwe ufite imbaraga zo kubasha kubanisha abantu hagati ya bombi ukamenya ibikwiye ukamenya aho umuntu yihanganira undi mu izina rya Yesu Kristo bakomereza amaboko kandi urinde ubugingo bwa buri umwe wese kuko ubugingo ari bwo buzakubona mu izina rya Yesu Kristo ndasenze cyane kugira ngo umuntu wese ushye ikiganiro kumva yahinduka kumva yakwakira Yesu ndamusengye kugira ngo muhindure umutima we ubwenge bwe ibyo yibwira kuko tukiri mu isi dufashe igihe mu ntambara nta muhanga muri uru rugendo iyo umuntu aciye bugufiya amenya Imana data ndakwinginze kugira ngo yereke buri muntu wese kugira ngo abashe kukumenya kandi agusobanukirwa amenye ko ari wowe Imana yo kwiringirwa no kwizerwa ni wowe ushyira ikuzimu gakurayo ni wowe ukubita umuntu nawe womora izina ryawe ni ryubaye kuko nawe nawe tugushima imirimo ukora tugushima imbaraga zawe usengiye mwami Imana ikinyamakuru kugira ngo bahagarareho mu izina rya Yesu ivuga butumwa ndetse n'ubutumwa bwiza byamamare bigere kure abantu bamenye Imana kandi bamenye Yesu kandi bamenye ukuri kuko ariko kuzaba batura nizeye nashidikanya kumvishe gusenga kwanjye mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti amen hanyuma hari umuntu ushobora kuba akubonye bwa mbere ariko akifuza ko mwazakomeza kujya mukomunikana nimba ufite imbuga nkoranyambaga gukoresha kugira ngo babe babasha kubona wa za Instagram za Facebook n'izindi kugira ngo bazabashe kukubona cyangwa se nimba unatanga nimero zawe hari igihe y'umuntu wamaze kubamenya n'abantu benshi aramuhamagara mutukagatinya gutanga nimero ariko nimba nimero wazitanga nta kibazo murakoze cyane nta zindi mbuga ngira kuko nago mbisobanukiwe mba nta nubwo nabigiriye ubushobozi bwo kubikora bya Facebook n'ibindi nago mbigira njyewe ntago nigeze menye izo nzira ariko ngira WhatsApp ngira na telefone yitaba kandi kwitaba umuntu wari wese ne no burenganzira bwanjye nta kibazo mu gihe cyose amamagaye mfite umwanya nditaba yatamamagaye akabona nahari ayandika kuri WhatsApp nasubije mu isaha nyandikiyemo ariko mu yindi saha nshobora gusubiza uko mbyumva rero biremeye ko umuntu yambaza ariko cyane cyane no muri comment hano mu kiganiro ugakomanta nabyo ni byiza bituma sobanukirwa icyo mushaka ubutanga bari cyo mvugaho cyangwa nka gisobanura utasobanukiwe rero nimero yanjye ya telefone 0783049959 0783049959 you welcome
Arakoze cyane Evangelist Gihozo Josiane kubana natwe, nizere ko mu kiganiro tugiranye buri wese yagize icyo yungukamo, kuko ariyo ntego yacu. Ni Kwizera Yesu TV, mwayibonye yuko ndasa neza. Ni Kwizera Yesu TV rero, nizere ko muzakomeza kubana natwe, nimba ari kugambira rutubonye n'ubundi agira ngo ukore subscribe kugira ngo tuzakomeze kubana namwe. Nge nitwa Gilbert Gatete, Imana y'amahoro ibane namwe. Shalom, shalom.